kuzigenda tsemeye nzi ngo abantu bazavuga ngo utabizi nako tumwemera uragenda ugasanga umuntu wize ngo arangije ni butari yicaye kuri filme bakamufata ye bakamubeshye murambabaza gusa umuntu muzima wize usobanutse ugasanga wiciye imbere filme y'umwana ni vote tide yiri hasi cyane mukanyigane muracyakenye mwebwe filme turayitangiye nita kuryohera birakureba gipfa ko wampaye amafaranga yasikagariwe akiri mifuka yanyu ara yanyu barimo arakora umurimo wa yanga naretse ariko nkababwire ko ntunze numunwa ntunzwe numunwa katahutu na maguru yaranamuhombe ngo bari burunda sigaye yirukanka muri ntuza muri sagapuraje ufite akabika aho ngaho kobwa yiyakira akabika hari yarabona cyakunze ariko kitazi kuvuga abantu b'umuco ntago bapfa guhubuka kuvuga ni nkanje nyiruko babwira mfite umuco mfite kongenda nditonda giye bakobwa ni mutanyiteretera murakapfa sinzababwira murakicwa n'uburoro mujye mumbwira n'ikindi kindi kije kimeze nk'ingunguru aho bare bare mukobwa rwose ushora gwo no mugaba atarwana ariko cyane bodyguard sana mama gari ih wajya untungwe no gukora cyane gukora kora se nkawe eh nukora kora urakora urakoze cyane ufite ubwenge nuko ari buke ufite ubwenge buke aho kuyashimira muri muratuka wow your crime and punishment how could I not ufite asana uri mu gihano kuki nakwibwirira uravuga iki we'll see tuzabona uzamamagare call me filime yiswe nde fato call call me on Tuesday uzamamagare kuwa kabiri call me on Tuesday mukuri maridi hariya maridi si wa kabiri ra reka mbanze mbivuge mu gifaransa hari ukuntu njya mbivuga rendi maridi muri kredi ok ni kuwa kabiri umukobwa mutereta akambwira ngo uzamamagare kuwa kabiri hari abakobwa baba bameze nk'amashitani ugasanga umwakura w'ukukanye yakuze ageje ubundi yaranyibwiriye ngo abe umugore barandoze uwa mbere ariko bafite umugore wa kabiri hari umugore wa mbere ugenda ukikururira umugore ugasanga ni ishitani uhamagaye imyaka ikakubungamo mpaka didiye ntagikaraba umutwe rwose wuzuyemo imvuvu n'ibintu by'ibyondo didiye agenda muri boda boda wanyamagabe ndavuga wanyamagabe ha ndabazi sha ndabazi na di lift namo umuntu nuka nk'ene ise kuruma ishaje zimwe zifite ubwanwa imodoka yawe yanuka nk'ise kuruma ugabo yageze hano saba ko kunywa umukobwa umunsi barasokanye mwiza umukobwa mwiza I haven't yet interesting choice for a date mana nyagasani umunsi nagatangaza uburyo wahisemo turimo guteretana umukobwa ni mwiza byo va kuri bya indi bya matimba igikobwa kigushenye kirukanya ni vampire aho ngaho muhagararanye harimo ibirakaye sinzi aho cyagiye kuko ukabona afite utumuna twesumbane nk'uwo bajyahe ndababara buri uko ngeze hano imatimba nimo gutambuka navuga abana b'abanyarwanda bagiye he ko hatunazemo ibivejuru simba tutse mbarasa ibyubahiro bajyaho ni ibikorano bya nyakupfa jerks that I normally kuko cyajya no kuvuga ukumva kirahiritira nka pipi niko uyu munsi urama 500 ugarure desase nkani keep secret still mugabo yarebye umukobwa aramureba mana yanga nanjye urane yose yesu one that needs rescuing hakindi wakwifuza kumbwira mechi umukobwa yitwa emi read people pretty well uzi gusoma abantu neza cyane keeps me alive bituma mbaho it keeps me alive imigongo yarahetamye si urumogi ni ikintu kibi abantu barashize gikobwa umunsi wa date wa mbere umunsi wa mbere wo ku filime yiswe nde fato chase uguhamagara kuri telefoni kubi batamarareshya hano kubita n'igikobwa gifite ijigo rimwe risumba irindi narumiwe abanyarwanda kazi bagiye he ko dusigaranye ibivejuru vampire gusa icyo nabonye cyari gira imango wajyaho ni ingunguru reba umukobwa nibwo agikanguka ni mu gitondo arasa neza bakobwa ba matimba bakobwa b'igahanga na nyakariro nakwiza kujya murya mu boroshe wanyoye n'icyayi ku buryo mu gitondo tabyuka ufite ifemba ngo nirazakurenze mwo kapfamwe kubwa matimba urabyuka ukajya muri aka vampire mwegeranye bite sheri afite ikintu cy'igituna bajya ubona ni ikibyimba kiri mu jisho mwirira mwirira bibaho kubwa ngo uyu bakobwa ba matimba mwo kapfamwe nakwiza kujya gushyira indimu mu maso kugira ngo atukura atya indimu vanga n'urusendo ugakamurira mu mwo kapfamwe Hiko gano chere nyina ukayo uru musirikare urari rondo gwapi baba arai baduha
yabanye nabo bandese kuru do fese bano babyirukanga nabyo gapfa amasa karara yabyimbye yatukwi mukamurire mindi mu uvanga na gasenda gakye yagashyiramo nakantu kakavuga shushye ireno ubuntu bwo butazi taza ngo ejo shori gasa neza umuntu yakureye akajya n'umwana w'uruhinja w'imyaka wa mezi 8 hehe cyane ni nkanje muzandebe biko bwano ngiye birambona bikavuza induru bishaka no kumfata ku ngufu fite ibanga jewe agafaranga karahari nsa neza simba duka muziveho izi nazitwaye kera ndajugunya yangarebe iyo modoka imodoka ikise ubuga poshe ubu ngubu mwebwe mujye mureba niyo mparika yonyine fitwe n'abastari bangaye ko nageze kuri baban boys ni ibiki bavuza induru ngo mwana turenze umane tuzakuririmba ni muzibeshe nzabasobanura mwuka famwe ndavuga abanyamagabe yemuva ku bagore batenga ingunguru barakiza cyihirimanga bajyana ingunguru bajugunye kuva ku musozi nge nakibonye no kinji hano kirimo hakabisa ko kuvita kabano gasumbana nakandi si bivejuru batunaze mu kiri hano inyuma hano duri hano hafi abanyarwanda kazi bagiye he ibi ni iki ko gensiga imbabara cyane mwibuka abashaka kuvugana na yanga abashaka kuvugana na The One Film Production nimero ya ni 078 murandika 078 60 88 340 ababipa ntago bahamagarwa hamagara byibuze utere n'umuntu murari tiyango urasobanura abandi barakapfa gusa yangagire ngufu yaje akagaruka yagarutse 078 60 88 340 Eugene ni Eugene ntago mwarimo bise Olivier ni Olivia Oliver ntabwo ari Oliver ariko my friend nimba mbabwire je mbarandukanye n'abandi bapapira gafite utuboko wajyaho ni imifupa kari kahakanye ufite ubwenge buke jya ureka tuvuge kicwe n'ubururu n'inzarira kishe yes cyagarimo uratangiye guhakana Olivier yarazi ngo ndavuga Oliver ni Olivia mister Oliver bari umukobwa nta n'umugabo mu cyongereza witwa Oliver babo nushaka kuzabikurikirana mvuga nk'uwize mfite injyana mister abantu reka buriya reka nshike reka mbasobanurire yes cyagariwe ni nayo mpamvu nkora amajwi ya Petero ba Yohana ni ba John kandi ni izina ribi ni urunagiro nawe mu gifaransa simbizi niba Jean ari urunagiro kuko ni Jean ariko ntujya mu cyongereza ugashaka ijambo John ujye muri dictionary yitwa Oxford uzasanga John ari urwiherero ari hamwe banagira simba besha Ezekiel ni ruhara yanga ni umuntu muto kandi mwiza mama nyagasani icyababwira abakobwa ejo bundi giye bashaka kumfata ku ngufu buri munsi imana ariko igakinga akaboko imana irankunda cyane abantu bari bazi ngo meze nka Oscar ngo yanga buriya ni isekuruma afite ibintu by'ibyoya byamanutse kuri ntabwo jyewe meze nk'isekurume nkuru hano hari kishe cyo kirimo kiracunga filime irajya mbere hazi kirebera ntabwo kishyuye n'atanu kirareba filime kitishyuriye mister ni nka benshi muri mwe ubuse mwajya mwishyuye n'ubusurira mwampaye reba filime ku ntibyoshye muri mu nyungu gusa mwungutse abantu barimo baricana mu bwishima ukapfa mwe ntabwo ari mwese ariko bagitifu batarimo hano n'abapolisi batarimo ariko abandi barakapfa abagabo ni base bayazana abagore ni banyira bayazana nyiranaka bari nyiranaka wase ni wa nyiranaka abagabo ni se naka wa kanaka yes cyakarimo abakobwa buriye rwose sinzi ko no mwijuru bazajyayo bo mwijuru abantu ngo bagaragaye baragiye mwijuru ni batatu Eliya Enoka nande wundi harya n'abamarayika bavuye mwijuru banagaragaye y'Imana ijya no kurema yaravuze tireka dukora umuntu dusa nawe ibonye umuntu ari wenyine tireka turume ikizamunezeza abagore babaremye nyuma nta mugoro ba mwijuru waje no muco nyarwanda ugasanga umuntu arakubaza ngo niko vuga igisokuru cyawe nta kinyogokuru kibaho nyuko arapfa gacaho ntagore mwo kwiheba nagomba cyuriye hano barababaye baravuga ngo yanga yatuziye ako abagore bamba bari ntagomba tutse mwijuru muri yo muruzuye Bikira Mariya yarababanjirije ariko ngo yapfuye kwa karindwi sinzi ko yazutse bajya babeshya ngo Bikira Mariya ngo dusabire ari basabire iki yaraciyeho arababyanditse ko harabyanditse ko yazamutse ra ariko simbacyuriye sinabatutse ariko abagore mu ijuru bariyo nubwo Imana yavuze ati reka turemo umuntu dusa nawe kare madamu ngo yambana cyane umugabo wese asa n'Imana
yamara kubona umuntu iremye asa n'Imana umuntu asa nabo mu ijuru itireka ariko tumuremera ikindi kintu kizamunezeza hano PPC heriga arimo n'abantu babibihangano bya Petero pipa arimo Yesu ngo kuva kera yari ijambo Imana ikavuga ati bibe ijambo akabikora jambo yagiye kuruhuka Petero maze nabo barahanze ati ya reka dutabara umwana w'Imana ba pipi bajyaho ijigo rimwe ba rikabyibuka kurusha irindi igitsinsi no kwa umufupu kaburasohotse nkongoro kwa ijosi rikaba rirabyimbye ariko ntabwo ari polisi zo ku isi hose hari zihuta njye hari zihuta nzi nk'izi wacu ariko jya muri repubulika hari abaturage ba Zamburi gitondo ujya kumva ngo he ngo bagore batandatu bafashwe ku ngufu muri karitsiye ubwana butanu nabwo babufashe abantu batinyuka n'ubwana koko iyo mugenzi nuko yari yararobeye kuri cya kindi kumva uyu nawe yararobye kera gusuye yamwanze kubera iki kubera amabere ye abakobwa bafite amabere ameze nk'ibintu by'ibikarito nta muntu ubakunda umukobwa wamubwira uti wajimije buja akavanaho igikibere kimeze nk'igitambaro ngo shi akazimi akongera akazingazinga akabika uyu ni cyamwangiye none uwo yakurikiye ufite amabere meza atumye bamurasa amubanye ibibazo bakobwa nimwige kurinda amabere yanyu atazamera nk'ibitambaro wajya gukubita sheri wawe urushyi yakurakaje ukabona ukuboko ni kugera ukamana urya bere rirerire ngo pyu ugasubiza ukazingazinga ukabika filime ni uko igenze bosi avuze ko ataza ngo mubonane ni umugabo wa bizinesi nawe urabizi afite abandi bashyitsi bosi ambwiye ko avuganye n'umukuru wa polisi ntugire ikibazo kabisa Now, why don't we eat the girls? Could you do that? What is that? Girl? Bose b'abakobwa twabasanye umusore kujya mu mushishishi bamuza ni ibikumi. Bya bindi bya bikumi ugenda ukabaza se mutuye hehe? Ruguryo ngi nibikurangire. Mukora iki se? Turikorera n'abashoramari ngamba. Abashoramari baramwegereye niba bamuzaniye. I want you to meet Miss Wuma. Hura n'umukobwa Wuma, n'uwo ngo uraho. And Pong Yang. Na Pong Yang. Urumva amazina y'abakobwa pangyang woman bas bamuvanira icyo kunywa niba banza kujya polisi manager thanks rakoze now then why don't we start with a drink yes a good idea kujeta datangira tuni makuru ni igitekerezo cyiza Yeah, kona jangwe nzoga sinabatishwe ejo bundi reka. Gerageza kugira ngo tumvikane gerageza. Ntabwo yigeze yisukiramo. Pongo yenga musukiramo. Pongo yenga. Well, Chang, how about a little drink? Chang, how about a little drink? Gisuka ntabwo kimenyereye kunywa inzoga. Baba hende, ngizo. Ushuka harimo umwunyu, harimo umwunyu, umwunyu wa hehe. Bakananga batazi kunywa inzoga bumva neza ari urwunyunyu iyo zitangiye gukubita nibwo umenya ko atari umunyu ahubwo ari swingi wanywa ukazumvamo urwunyunyu nongera usuka iyo uyimazemo arongera agasuka kirongera gihirikayo kirasinda vuba ntabwo kiri buturushye nakibonye kabisa kirafata vuba ubusingizi hano hari umukobwa ukuze bamwegereje tekinike zose arazizi I'm glad that you're here celebrating with us, Cheng. Ndanezerewe kuri hano. Urimo kwinezeza natwe, Cheng. Afitirwe umugabo uravugira mu ntuzi hano mu ntuzi ukumva neza ijwi mu gituza riravaye ruguhatiriza. A great future, you'll see. Komeza unyweremo, hanyuma unywemo, uri natwe turanywemo. Tuywemo kabisa, please. S'il vous plaît, je t'en prie. Psst, d'accord, oui, si. Cyo ni igifaransa. Now, let's eat, I'm hungry. Hanyuma reka turye, ndashonje. Let's eat, I'm hungry. Yeah. Ni ibirori. Uko hakurya barimo kurya cene nabo ntabwo yagarutse iryo joro. Bagenze bari hakuntu nabo bagiye kurya. Bari bagiye kurya ariko hano Kabondo byaramunaniye. Kabondo afite ukuboko my friend. Dore urugongo. Niyama adasanwa nuko atari neza ahubwo ari nabizana amada. Sare baramutsindishije batangira kumuha imigano myinshi cyane bahambiranije ngo ayivune. Musore arakomeye. Kavuna imigano yabo no please yes ntabwo ari gutyo kabisa urakomeye urwo rwasize narwumvishe narwekaga mu itonde
mu gusinda kwarwo rurakomeye baramusindije umusore yamaze micupa ari wenyine by'inzoga kandi zimwe zikarishye spirits bazita inzoga za spirits ngo ni inzoga z'imyuka bamuhaye umwuka iramuhagaye urana kumuhaga akabona n'abantu bihaze do kibyimbyo nk'igikire zikamuhagaye dare kumuhaga namu nakireba neza kubera inzoga ariko siwe wa wundi kubana nyumba uya kamona mu wundi batura babana mu rugo iki cyakaranza akanyobwa akakibona wa wundi wo mu rugo Bas. Mbona ukuntu uyu musunika yumujyana imbere hari abatari hakuno iri ni ryo jara ryo mu karitsiye rebeje gatuze indira gasumba kwa kundi rero umuntu ngo ugiye kureba igituze kibonera ibondo ryarazamutse na ama metero Bas. Still out here? But I got your answer. Still out here. You should go to bed. It's cold out here. Gwamba kujya kuryama hano arakonje. Wese kuje nacho wifubitse. Eh, gende umugabo wa he. Bagabo bapfiramo. Amari batemba kwa muntu. And che, where is he now? Hanyuma zo cyangwa wari he? Nugira ikibazo cyenca wange cyonza yakwitaho. Nugi waragaruka byanze bikunze. Oh well. Ntangari ku byanka abanye. Stop your crying. We know you. Bekera kurira wagiye agiye gushakisha abagenzi be babuze. Ne batangiye kumugirira nabi bamunyeshije inzoga. Thinking the same thing. Dore bari mu rugo natwe twese turatekereza bimwe. Bamunyeshije inzoga bamuhe ibikobwa. Bimwe bikuze kabisa kimwe cy'igikobwa nawe ureba ukavuga tukikira kuze. Baba kobwa bisiga powder yakubita ku munkanya ari gatumuka. Ama igikobwa mu gize technique zose. Kiramuryamisha kumbe bashaka. Aya. Aya. Yewe gamagagari we. Muti kumbe wa mutipe ni bogare. Mana we. Junior GT is back. Abantu mukundaga Sonia rero umunsi gwa none kibamba nigarukiye. Icyamamare nifatiyemo bazanye Ip Man Kane akubise intambara ya nyuma na nyuma the final fight. Ip Man none niyaje twabonye rimwe kabiri gatatu iyi ni Kane. Nimba ukunda agisheni ino yicikwe babonye twinshi filime zatambutse nk'izi ngizi aka kaje ari rurangiza kano kaje kaje guca akagozi gufungaho the final fight Ip Man Scott Adkins yaje mutebutsi umwongereza namugaruye nongiye guhuza ibikura nkota gusa Niwe umvise na Junior GT, mumviterera mbere ya business yawe. Ukeneye kwamamaza business yawe kuri filime zisobanuye za Junior GT. Nibi kigo yubu guhera ku mafaranga 5000. Wakwamamaza ibikorwa byawe kuri filime zisobanuye. Hamagara 0780 9686 86 maze business yawe yitabirwe n'isoko n'amaduka by'abakiriya. Kandi mukundaga sobanuye. Nico gena ko kanya nga amafaranga mwateganyirije umuvandimwe kibamba nangire nkusanye shire mu gafuka nigendere utanga amafaranga nange mbahe ibyishimo nge ngurisha ibyishimo curuza ibineza neza bakise Ip Man Kane abandi bafite utubafure turwaye ngo akabafure kawe ukegezeyo bona feri mugolopo bona kuku nakamutuye cyane karacyatangira bakise Ip Man the final fight Scott Adkins yakajemo cyane Mandarin Motion Pictures Limited nabaguteguriye cyane muribaza impamvu ntuje ubu ntago muyiyumvisha
tuka tumuzi akunda gusakuza no gushwanyagurika ubu ari mu biki muti agera ko tumuzi yatangiye ntagahenge aho umuntu ko kwitonda none yeni akajemo cyane uyi Vaness Scott Adkins mutebutse akajemo cyane Kate Chenge Kanini Ngo Chris Collins kuti myumvire yo gusakaza umuco wacu abanyamahanga bapfa meza ari kirahure abanza mwese ye Master Ipu na hubuka wani arasukuma kundi nabaroheriza yitunze bari kumeza ameza henze ibyo Bruce akora arabizi neza bari byo acene ngo bagure umuco w'abashinwa ugera ahantu hose umenyekane wamamare bano babyanze ntabwo bakeneye ngo umuco wabo rubanda bavogere bawumenye mwihangane ko bakwamo umutoza kungufu utoza abasirikare babo ndetse biri na rimwe nibwo cyaje muri programme y'igisirikare y'umwitozo ko kungufu uyu munsi muri Amerika itozwa mu gisirikare ndabakunda cyane uko igenze bakise Ip Man kane the finali Niwumvise na Junior Jitsi, numvite na mbere ya business yawe. Ukeneye kwamamaza business yawe kuri filime zisobanuye za Junior Jitsi. Niba ikigo yubu, guhera ku mafaranga 5,000. Wakwamamaza ibikorwa byawe kuri filime zisobanuye. Hamagara 0780 906 86. Maze business yawe yitabirwe n'isoko n'amaduka by'abakiriya. Filme turayitangiye nita kuryohera birakureba gipfa ko bampaye amafaranga yasikagariwe akiri mvuka yanyu ara yanyu barimo arakora umurimo wa yanga naretse ariko nkababwire ko ntunze n'umunwa ntunzwe n'umunwa katahutu na maguru yaranamuhombe ngo bari burunda sigaye yirukanka muri ntuza muri sagapuraje ufite akabika aho ngaho kobwa yiyakira akabika hari yarabona cyakunze ariko kitazi kuvuga abantu b'umuco ntago bapfa guhubuka kuvuga Ninkanje nyiruko babwira mfite umuco mfite kongenda nditonda jewe bakobwa ni mutanyiteretera murakapfa sinzababwira murakicwa n'uburoro mujye mumbwira ne n'ikindi kije kimeze nk'ingunguru ayo bare bare mukobwa rwose ushora gwo no mugaba atarwana ariko cyane bodyguard sana mama gari ee wajya untungwe no gukora cyane gukora kora se nkawe Nukora kora urakora urakoze cyane ufite ubwenge nuko ari buke ufite ubwenge buke aho kuyashimira muri muratuka Well your crime and punishment how could I not Kuri asa nuri mu gihano kuki nakwibwirira uravuga iki We'll see Tuzabona Uzamamagare call me Filime yiswe nde Fatal call Call me on Tuesday. Uzamamagare kuwa kabiri. Call me on Tuesday. Mukuri maridi. Hariya maridi so wa kabiri na. Reka mbanze mbivuge mu gifaransa ariko nyo mbivuga rendi maridi muri kredi. Okay ni kuwa kabiri. Mukobwa mutereta kambwira ngo uzamamagare kuwa kabiri. Hey, ara bakobwa bameze nka mashitani. Ugasanga umwakura wukukanye ukoze geje bundi yaranyibwiriye ngo abo umugore barandoze. Uwa mbere ariko bafite umugore wa kabiri. Bari umugore wa mbere. Oya nukikururira umugore ugasanga ni shitanu hamagaye imyaka ikakubungamo mpaka Didier naje karabo mutwe rwose huzuyemo imvuvu n'ibintu by'ibyondo Didier agenda muri boda boda aho kuwe wanyamagabe ndavuga wanyamagabe ha ndabazi sha ndabazi eh na di lift namo umuntu nuka nkene yise kurumishaje zimwe zifite ubwanwa imodoka yawe yanuka nkise kurumi ugabo yageze hano saba ko kunywa umukobwa umunsi barasokanye mwiza umukobwa mwiza I haven't yet Interesting choice for a date Mana nyangasani umunsi nagatangaza uburyo wahisemo turimo guteretana umukobwa ni mwiza byo bakuri bya indi bya matimba igikobwa kigushenye kirukanya ni vampire aho ngaho muhagararanye harimo ibiraka sinzi aho cyagiye ko ukabona afite utumuntu twesumbane nk'uwo bajyahe
ndababara buruko ngeze hani matimba nimo gutambuka navuga abana b'abanyarwanda bagiye he ko hatunazemo ibivejuru simba tutsimbara sibyubahipa bajyaho ni ibikorano byanya kupfa jerks that I normally twabga cyaje no kuvuga kumva kirahiritira nka pipi niko uyu munsi rama 500 ugare desa sengani keep secret still mugabo yarebye mukobwa mukobwa aramureba mana yanga nanyu rane yose one that needs rescuing hakindi wakwifuza kumbwira mech mukobwa yitwa Emmy three people pretty well busi gusoma abantu neza cyane keeps me alive bituma mbaho it keeps me alive imigongo yarayitamye si urumogi n'ikintu kibi abantu barashize ah ukikobwa umunsi wa date wa mbere umunsi wa mbere uko filime yiswe nde photo chase uguhamagara kuri telefone kubi batamararesha hano kubita n'igikobwa gifitishe go rimwe risumbirinde narumiwe Banyarwanda kazi bagiye he ko dusigaranye biveje urvampire gusa icyo nabonye cyari giri magwaje ni ngunguru Ebe umukobwa nibwo gikanguka ni mu gitondo arasa neza bakobwa ba matimba bakobwa bigahanga na nyakariro nakwiza kujya murya mu boroshe wanyoye ni cyayi ku buryo mu gitondo tabyuka ufite ifemba ingonera zakurenze mwo kapfamwe kobwa matimba urabyuka kajya muri aka vampire mwegeranye bite chéri Avite ikintu cy'igituno bajyabonaye ni kibyimba kiri mujisho. Mwirira, mwirira bibaho. Kobwa nguyu, bakobwa bamatimba mwoka pfamwe, mwakwize kujya gushira indimu mu maso kugira ngo tukura atya. Indimu vanga n'urusendo gakamurira mu mwoka pfamwe. Heko gano cyerenye na uri umusirikare urarirondo gwapi. Babaraye baduhanga duhanganye nabo. Bande se kuru do fese. Bano babyirukanga nabyo ngo gapfa amaso karara yabyimbye yatukuye. Mukamurire indimu uvanga na gasenda gakeya ugashyiramo nakantu kakavuga shyushye. Irenuri ubuntu bw'ubutazi taza ngaho ijisho rigasa neza umuntu yakureye akajya n'umwana w'uruhinja w'imyaka w'amezi umunani hehe cyane ni nkanjye muzandebe ibikobwa hano ngiye birambona bikavuza induru bishaka no kumfata ku ngufu mfite ibanga jyewe agafaranga karahari nsa neza simba duka muziveho izi nazitwaye kera ndajugunya yanga rebe iyo modoka imodoka ikisi ubwa poshe ubu ngubu mwebwe mujye mureba niyo mparika yonyine Tuko na bastari bangaye ko nageze kuri Baban Boys ni ibiki. Bavuze induru ngo mwana turenze umane tuzakuririmba ni muzibeshye nzabasobanura mwuka pfamwe. Aho ndavuga abanyamagabe. Iyo muva ku bagore batenga ingunguru. Barakiza cyihirimanga wajyana ingunguru bajugunye kuva ku musozi. Nge na kibunye no kinji hano. Kirimo hakabisa. Ko kuvita akabano gasumbana nakandi. Si bivejuru batunaze mu kiri hano nyuma hano duri hano hafi. Abanyarwanda kazi bagiye ibi ni iki ko gensigaye imbabara cyane mwibuka abashaka kuvugana na Yanga abashaka kuvugana na The One Film Production nimero ya ni 078 murandika 078 60 88 340 ababipa ntago bahamagarwa hamagara byibuze utere n'umuntu muraru tiyanga urasobanura abandi barakapfa gusa Yanga gire ngufu yaje akagaruka yagarutse 078 60 88 340 Eugene ni Eugene ntago mwarimo bise Olivier ni Olivia Oliver ntabwo ari Oliver ariko my friend nimba mbabwire je mbarandukanye n'abandi bapapira kagafite utubo kwajyaho ni imifupa kari kahakanye ufite ubwenge buke jyureka tuvuge kicwe n'ubururu nizarira kishi yes cyagariwe Hula tanje kwa kana Olivier. Yarazi kundafuga Oliver. Ni Olivia, mister. Oliver baru mukobwa. Nanu mugabo muchonje zao yitukwa Oliver babu. Nusha kuzabe kulichirani. Mvuga nguwize, mfiti njana, mister. Abanu, neka, uriya, neka, nantishika. Neka, mba, sobanu, niti. Yes, chekariwe. Nina yuma mfu ngura mashuku. Ya Petero, ba Yohana, ni ba John. John, kani nizi na ribi, nuruna jiro. Nawe mu gifaransa simbizi niba Jean ari urunagiro kuko ni Jean ariko nujya mu cyongereza ugashaka ijambo John ujye muri dictionary yitwa Oxford uzasanga John ari urwiherero ari hamwe banagira simba besha Ezekiel ni ruhara yanga ni umuntu muto kandi mwiza mama nyagasani icyababwira abakobwa ejo bundi giye bashaka kumfata ku ngufu buri munsi Imana ariko igakinga akaboko
mani irankunda irankunda cyane abantu bari bazi ngo meze nka Oscar ngo yanga buriya ni isekuruma afite ibintu by'ibyoya byamanutse kuri ntabwo gihewe meze nka isekurume nkuru asyagarewe hano ari kishe cyo kirimo kiracunga filime irajya mbere hazi kirebera ntabwo kishyuye natano kirareba filime kiteshuriye Mr. Ni nga benshi muri mwe ubuse mwajya mwishyuye n'ubusurira mwampaye reba filime kuri byoshye muri mu nyungu gusa mwungutse abantu barimo baricana mu gishima ukapfa mwe ntago ari mwese ariko bagitifu batarimo hano n'abapolisi batarimo ariko abandi barakapfa abagabo ni base bayazana abagore ni banyira bayazana nyiranaka bari nyiranaka wase ni wanyiranaka abagabo ni se naka wase naka wakanaka yes chakari abakobwa buriye rwose sinzi ko no mwijuru bazajyayo bo mwijuru abantu ngo bagaragaye baragiye mwijuru ni batatu Eliya Enoka nande wundi hari nabamarayika bavuye mwijuru banagaragaye y'Imana ijya no kurema yaravuze tireka dukora umuntu dusa nawe ibonye umuntu ari wenyine tireka turume ikizamunezeza abagore babaremye nyuma nta mugoro ba mwijuru wajya no muco nyarwanda ugasanga umuntu arakubaza ngo niko vuga igisokuru cyawe nta kinyogokuru kibaho nyoko arapfa gacaho abagore mwo kwiheba nago mbacyuriye hano barababaye baravuga ngo yanga yatuziye ariko abagore bambabariye ntago mbatutse mu ijuru muri iyo muruzuye Bikira Mariya yarababanjirije ariko ngo yapfuye kwa karindwi sinzi ko yazutse bajya babeshya ngo Bikira Mariya ngo dusabire abe basabire iki yaraciyeho hari abo byanditse ko yazamutse ra ariko simbacyuriye sinabatutse ariko abagore mu ijuru bariyo bariyo nubwo Imana yavuze tireka turemo umuntu dusana we kare madamu ngo yamana cyane umugabo wese asa n'Imana yamara kubona umuntu iremye asa n'Imana umuntu asa nabo mu ijuru tireka ariko tumuremera ikindi kintu kizamunezeza hano PPC erega arimo n'abantu b'ibihangano bya Petero pipa arimo Yesu ngo kuva kera yari ijambo Imana ikavuga ati bibe ijambo akabikora ijambo yagiye kuruhuka Petero maze nabo barahanze ati ya reka dutabara umwana w'Imana ba pipi bajyaho ijigo rimwe ba rikabyibuha kurusha irindi igitsintino kwa umufupu ukaburasohotse nkongoro kwa ijosi rikaba rirabyimbye ariko ntabwo ari polisi zo ku isi hose hari zihuta njye hari zihuta nzi nk'izi wacu ariko jya muri repubulika iharanira abaturage ba Zamburi gitondo ujya kumva ngo he ngo abagore batandatu bafashwe ku ngufu muri karitsiye ubwana butanu nabwo babufashe abantu batinyuka n'ubwana koko iyo mugenzi nuko yari yararobeye kuri cya kindi kumva uyu nawe yararobye kera gusuye yamwanze kubera iki kubera amabere ye abakobwa bafite amabere ameze nk'ibintu by'ibikarito nta muntu ubakunda umukobwa wamubwira uti wajimije buja akavanaho igikibere kimeze nk'igitambaro ngo shi akazimi akongera akazingazinga akabika uyu ni cya mwangiye none uwo yakurikiye ufite amabere meza atumye bamurasa amubanye ibibazo bakobwa ni mwige kurinda amabere yanyu atazamera nk'ibitambaro wajya gukubita sheri wawe urushyi yakurakaje ukabona ukuboko ni kugera ukamana urya bere rirerire ngo pyu ugasubiza ukazingazinga ukabika filime ni uko igenze aya aya yewe gamagagari we mutikumbe wa mutipe ni ibogare mana we narabwiye ngo Junior GT is back bandi mukunda gasonye rero umunsi gwa none kibamba nigarukiye icyamamare nifatiyemo mbazanye Ip Man Kane akobise intambara ya nyuma na nyuma the final fight Ip Man Donnie Niaje twabonye rimwe kabiri gatatu iyi ni kane nimba ukunda action ino yicikwe babonye twinshi filime zatambutse nk'izi ngizi aka kaje ari rurangiza kano kaje guca akagozi gufungaho the final fight Ip Man Scott Adkins yaje mutebutsi umwongereza namugaruye nongeye guhuza ibikura nkota gusa niwe wumva izina Junior GT wumva iterambere rya business yawe ukeneye kwamamaza business yawe kuri filime zisobanuye za Junior GT niba ikigo y'ubu guhera ku mafaranga ibihumbi bitanu wakwamamaza ibikorwa byawe kuri filime zisobanuye hamagara 0789 magana atandatu 86 maze business yawe yitabirwe n'isoko n'amaduka by'abakiriya
Imana mukundaga sobanuye nico gene ko kanya ngamafaranga mwateganyirije umuvandimwe kibamba nangire nkusanye nshire mu gafuka nigendere utanga amafaranga nange mbahe ibyishimo nge ngurisha ibyishimo curuza ibineza neza bakise ipman kane abandi bafite utubafure turwaye ere ngo akabafure kawe ukegezeyo bona ferimo golopo bona kuku nakamutuye cyane karacyatangira bakise ipman the final fight scott adikinizi yakajemo cyane mandarin motion pictures limited nabaguteguriye cyane muri bazi impamvu ntuje ubu ntago muyiyumvisha tuka tumuzi akunda gusakuza no gushwanyagurika ubu ari mu biki muti agera ko tumuzi yatangiye ntagahenge aho umuntu ko kwitonda none yeni yakajemo cyane uyi Vaness Scott Adkins mutebutse akajemo cyane Kate Chenge Kanini Ngo Chris Collins tupfe imyumvire yo gusakaza umuco wacu abanyamahanga bapfa meza n'ikirahure abanza mweseye Master Ipu na Hubuka uhani arasukuma kundi n'abarohereza yitunze bari ku meza ameza ahenze ibyo Bruce akora arabizi neza ko ari byo akeneye ngo bagure umuco w'Abashinwa ugera ahantu hose umenyekane wamamare bano ba chance ntabwo bakeneye ngo umuco wabo Rwanda bawuvogere bawumenye mwihangane ko bafitekwamo umutoza wa kungufu utoza abasirikare babo ndetse 2021 nibwo cyagiye muri programme y'igisirikare y'umwitozo ko kungufu uyu munsi muri Amerika itozwa mu gisirikare ndabakunda cyane uko igenze bakise Ipman kane the final Nivumvise na Junior GT numvite rambere ya business yawe ukeneye kwamamaza business yawe kuri filime zisobanuye za Junior GT nibi kigo yubu guhera ku mafaranga 5000 wakwamamaza ibikorwa byawe kuri filime zisobanuye hamagara 0788 6686 maze business yawe yitabirwe